Yes, yes, my guys, again, ngo gifashete ngo bimeze bite aho muri hose mu aho muri hose muri Kigali. Yes, reka nongere mbasoza cyane aho muri hose mu cyo bitandukanye bigeze urwanda rwacu. Uyu munsi rero nongeye kugarukana namwe. Tugiye kurebana ku kintu bita market digital cyangwa se market digital uko wenda wabipronunsia kose. Uyu munsi ikintu tugiye kurebana nongere ni cyo ngicyo ni kuri market digital, icyo kintu naje gusanga kiri hasi mu Rwanda cyane ndetse hasi cyane. Ndetse nanagize nagiye muri Google, nagiye kuri YouTube njya no muri Google hose nkora search ndasearchinga mu Kinyarwanda nango ndiko ari umuntu wenda numwe wenda ubyigisha ndamubura nta muntu ubyigisha numwe mu Rwanda. Nyuma mu kiri hasi cyane abantu ntago babizi. Rero icyo kubwizo mpamvu gasanga nyine mu Rwanda hari urubyiruko rwishi turimo gukubitwa n'ubushomeri kandi hari uburyo wenda bwa market digital dushobora kuba twakoresha tukosha kuba twabona amafaranga kandi bitavuze ngo dufate isuka tujye guhinga cyangwa se ngo tujye gukora ikiyenda cyangwa se ngo tujye gukora akazi k'imvune kazaduca imigongo tugakorera amafaranga yacu. Abenshi dufite telefoni, abenshi dufite amakompyuta, ibintu bitandukanye ariko ugasanga byose turabipfusha ubusa ntabwo tubasha kuba twabibyaza umusaruro. Ubwo muri ubwo buryo nagiye muri YouTube ndasacinga ntawe n'umwe nigeze mbona wakoze posti kuri icyo kintu. Nagiye muri Google nta muntu n'umwe, kuri Facebook nta n'umwe, kuri Instagram nta n'umwe. Ubwo rero niyo mpamvu nifuje ko twajya tugira tugana kuri ibyo bintu muri iyi minsi. Hano rero kuri icyo yacu ngo ni Unlimited TV Rwa, tugiye kujya tubicisha aho nakubwira ngo niba ufite gahunda yenda yo kujya ukurikirana ibyo biganiro nakubwira ngo kora subscribe umunsi ku kajambo k'umutuku kanditseho subscribe, nurangiza ukande ku kantu k'akamenyetso kameze nk'icyaka kazogera ku ruhande kugira ngo ujye ubona posti ikigeraho utarinze kwirirwa usacinga cyangwa se ngo uyishakishe bajya bahita babikohereza muri Gmail yawe. Ubwo rero uyu munsi kintu tugiye kurebana market digital, si ubonishatse kuvuga iki market digital ni ubucuruzi bw'iki gihe nyine bw'igihe tugezemo. Ngira ngo murabizi ko ari digital hari na analog. Ubwo rero nyine nuko turimo turava muri analog tuza muri digital. Ubwo rero nkuko turi muri digital tugomba no gukora ibintu byo muri digital. Ubwo rero uyu munsi nyine turi muri digital, tugomba no gukora, hari n'ubucuruzi no bwa digital. Ubucuruzi bwa digital nduvuze digital na nkavuga n'ubucuruzi bwa online ntago bitandukanye, ibyenda kumera kimwe n'ubundi. Wenda navuga ngo ni ubucuruzi bwa online, wenda niko nabwo nabivuga gutyo. Ubwo ikintu tujye kurebana tujye kurebana ubucuruzi bwa online cyangwa se ntabwo bivuze ko ari ubucuruzi gusa. Wenda ubwo mvuze ubucuruzi hari uwahita uvuga ati none si ubucuruzi ko njye nta gishoro mfite cyo gucuruza nzacuruza nti. Nawe ntabwo birindira ngo uvuge ngo wenda ngo nkeneye miliyoni yo gushora kugira ngo ndangure ngo ubundi bigenze bite. Nawe ni ubucuruzi bwa online nyine, ni ugukoresha mu mutwe gusa ubundi amafaranga akinjira. Ubwo rero uyu munsi iyo tugiye muri market digital tuzasanga habumbiyemo YouTube, habumbiyemo Facebook, habumbiyemo Instagram, habumbiyemo Google, habumbiyemo nyine ndi online, ikintu cyose online kabisa waza kuba wagikoresha ukabikibyaza umusaruro. Ubwo rero nyine naje kureba byo usanga Facebook abenshi bo mu rubyiruko muri twebwe dufite amatelefone yacu turirwa kuri Facebook, turavuga ibintu bipfuye, turakora ibintu bidashinga bidafite epfo na ruguru. Abenshi turaganira n'inshuti zacu, abandi turapublika amafoto, turapostinga amafoto kugira ngo twunguke like cyangwa se twunguke comment. Ariko ibi byose ntabwo ntacyo bimaze kuko wenda udafite akantu ku mufuka wenda ntacyo bivuze. Ubwo rero wenda Facebook yakubasha kuba wakomeza ukayikoresha, ariko noneho na ka kantu kakinjira mu mufuka, noneho kandi kagira n'ikindi kintu ubona bitandukanye, ukabona amafaranga, ukabona nayo kugura za megabyte wenda kuko wenda abenshi bakoresha free Facebook, ariko wenda ukabasha kuhagura cyangwa se abenshi bakoresha wireless, ariko ukabasha no kubona amafaranga ya megabyte. Yeah. Ntabwo tugomba kujya dukorera Facebook kugira ngo tugane n'inshuti, ngo tuganire, ngo dupostinge ifoto kugira ngo igire like 1000, ngo tugire comment 100 ngahe. Nawe wabasha gukora ibyo ngibyo byose n'ubundi nk'uko nguko, ariko ukabikora uzi ngo hari ikintu kirimo kwinjira, hari ikindi kintu kirimo kwinjira. Ubwo rero ibyo ngibyo nibyo tugiye kureba. Naho tugiye kurebana kuri Facebook uburyo yakoresha kwinjiza amafaranga, tubane kuri YouTube. YouTube abenshi murabizi hariyo ndiyo nabo naje gusanga mu Rwanda, ndiyo umuntu avuze YouTube abenshi bisa nk'ibateye n'isesebe kuko wenda abenshi barabyumvise bisa nk'abanyarwanda bose babizi. Ya na YouTube nayo tuzayirebaho, ariko si tugiye no kureba kuri Facebook, Instagram ndetse na Twitter ndetse n'izindi social media zose ndetse na Google ubwayo, Google gusa ya nkwari nko gufungura wenda website n'ibindi byose. Ibyo byose bikubiye hamwe page za Facebook, aho uko page ya Facebook yinjiza buri kantu kose nyine ka online tugiye kukagenda naho tukarebaneho, kuko naje gusanga mu Rwanda nta muntu n'umwe ubyigisha, ahubwo ababimenye babikoresheje kugabo nyine kugira ngo ahubwo babanze bakuremo akanyungu abandi benshi batarabimenya. Ariko wenda burya nubwo wabimenya ntago byambuza ko amafaranga nabonaga n'undi nzayabona.
ya ntago ntago bivuze ngo urabimenya ntago bivuze ngo amafaranga yose nakoresha amafaranga nabonaga wenda ngo tuzayasangira nawe amafaranga nunguka gandunda zakomeza yinjire ariko nawe wenda utangire kwinjiza amafaranga yes nubwo buryo rero tugiye kugendana kuri ibyo ngibyo ubwo rero ndiye video nasaga nkuba convertinga cyangwa se nkurimo kuba kwa convertinga mbabwira ko bigiye kujya binyana kuri Unlimited TV rwa nakubwira ngo niba wumva ready kuba wajya ukurikirana ibyo bigana kugira ngo kora munsi au munsi kanda kuri ako kajambo kanditseho ngo subscribe au munsi ukande hirya ku kazoge kukamenyetso k'inzogera kugira ngo ugibona posi yose dushyizeho bitagusabye kwirirwa usacinga ubwo rero yes ni market digital ni posti ndende gusa ntago bivuze ko wenda ngo bizagutwara igihe kirekire yenda kugira ngo ube watangira gukoresha ibyo ngibyo yenda kugira ngo ube wakunguka amafaranga yawe tugiye gutangirana aka kanya vuba aha ikintu tugiye gutangiraho rero tugitangira kuri Facebook kuko Facebook ni ikoreshwa n'abantu benshi kandi barimo kuyikoresha mu gupfusha igihe ubusa kandi bakakibyaje umusaruro icyo gihe ubwo rero tugiye gutangirana kuri Facebook ya tugiye gutangirana kuri Facebook ya tuzarebana ingingo uburyo bwose wakoresha amafaranga kuri Facebook wakoresha Facebook unka amafaranga tuzakurikizaho Instagram dukurikizaho n'ibindi byose tuzagenda turabarika no kose buri kantu kamwe kose step by step turebane buri kimwe cyose uko wakora amafaranga online so nakubwira ngo guys niba ready nakubwira ngo kora subscribe kandi tujye tugendana kuri kukazogera kukazogera kari ku ruhande kugira ngo utazirirwa ubutaha ujya gusaca mwene ngo ibintu twakizeho ahubwo bajya bahita bakweza kuri Gmail yakubwira ko bajya babikumenyesha kubwira ko hari ikintu gishyashya twakizeho so guys murakoze cyane kwari kwa convertinga wenda mu nyihanganira abaconvertingaga ariko wenda ubutaha posi yindi nibwo tuzakomezana twigana sasa murakoze mukomeze kugira ibihe byiza.